Quaver, Quaver Beats. Museto dzine, museto duni, jana ni tuwa kusha. Bari weekend, DJ ni gang, wanjira vole. Museto dzine, tutunde tusunde. Ariko mwana rine muri iminsi imbaraga sizigaye zine ariko mbuye nka kajoma nkubita naga kubita nga gukura nka masira atatu yameye serious bireke wowe nabyo nari skuri uvuga kuri seri ry'imineke kumbe ni seri ryameye ugize ngwi nako nga kukisha oya shape byo namamvu yabyo byo namamvu yabyo kuko nje nshaka gukubita izo ndindagire zaguma mu buryo tuzaza duho zijye zisha kure cyane Yesu nibyo wibwira sko ugiye gukubita hetsa amagi nga kare kari kwingwesha amazi buri anagenda nga kubura buri ase wagashobora kari kari anaga kubita nga kunyuguza nga kagira nk'ibyumba bimaze iminsi 20 Nari kumubarura umutwe uragakijije niko nabaruye umutwe ubundi biretse iyo kagukubitanye uko si yari kurararira Yesu we kuki buri gihe uhora umfobe urabona kari akantu kari kunshobora nagenda ugakubite wenyine ure nari kugakubita no munosho ariko mara tugende dukubite ruha ruzinga akazingo kamwe se gakubitwa n'abantu babiri genda ukikubite niyo ngiye nawe ndi gicumbi nazunguza imbago kiri ntago cyanshobora ngiye babitsinze nkwe uragiye Run. Yambarishijwe ubu drips. Yavuye n'umupira. Ugize ngo iki? Nyine nuko bibwiye. Run. Uzakiri jabari. What? Nimbari, ndaje nyereka none. Bomba clap. Oh shit. Nawuze kurwana. Yewe. Ariko boss mwareka tukabiganaho nk'abantu babagabo. Ugize ngo kumvikana kumvikana iki ngaho hagoroka tubyumvikane. Ariko ngo numvise ngo nawuze kurwana. Eh ni yewe ariko urumva nimba ushaka bodyguard bwira yewe duzibo komfite do. Kemfitibo kurumva ndamutse mboye bodyguard yawe nahita nsumba uyu nguru ufite uburebure n'ubw'umunara wagikunda none wagira iki cyane cya gifite uza twagira ngo bakoresha bizirika ihene ubundi bisibiziriko byene dodododo rive kimwe bibiri bitatu ubundi wakinyuzamo he ureba nkawe none wumva kuva njye nababona sine nakubona uyu nguru yavuga si ubundi wa monga afande kutavuga ubundi bwo bwujya wiborosa mu kanwa n'ubundi narimbizi shaho gusa njyewe tekinike nzi n'ibyo twakoshe urumva Why are you running? Run. What do you want? Chango shall come here. Cut to the city. What is that? Bruh. Run.
Kareka nuko kambeshe. Ibireke nuno warazamerezwe nawe. Zamereza ari haba yicyuki bitafani nako surifana mu gashyikero. Urakotoye. Cut. Nindezaki. No yungush. Papa, você quer que eu te engane? Eu nem tinha nada.